ndabaramukije cyane banywanyi b'inkomane TV. Jyewe ubasuhuza nitwa Keri Rwamapera. Kuko bisanzwe tugarutse mu kiganiro cyacu cy'amateka y'igihugu cyacu. Umuhanga umwe yaravuze ati uko urushaho kureba kera hashize ni nako urushaho kureba kera hazaza. Ni muri urwego rero tuba tugarutse kugira ngo tuganire ku mateka y'igihugu cyacu tukimenye uko cyabayeho kuva kera kugira ngo tumenye ko nanone cyabaho mu maboko yacu ubu ngubu n'igihe kizaza. Tugarutse mu kabagari rero mu kabagari mwibuke ko bushize twavuze ku kabagari turi mu kiganiro mu kivuga ku ndirimbo amashyo amashongore. Tubona ko yahimbiwe hariya mu kabagari ku gihe cya Mutara Rwogera cyangwa na Kigeri Rwabugiri mu 1808. Gutyo uyu munsi tugarutse mu kabagari cyane cyane dushaka gusesengura ibintu bivugwa ku musozi wa Gitwe. Akabagari murakazi ni mu Ruhango, ariko ibyo tugiye kuvugaho ni byabaye mbere yuko ahubwo akabagari kabaho. Ubwo icyo gihe hitwaga Munduga, ubwo habaga igitero cy'abanyoro cya kabiri bagatera u Rwanda. Umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro Mutabazi agahunga, hanyuma agaruka anyura ku musozi wa Gitwe aravuma. Impamvu rero nshaka gukomatanya ibi bintu byombi, igitero cy'abanyoro wa Gitwe, dusuzuma niba koko byarabaye, nuko koko hari benshi cyangwa ibintu byinshi bivuga ko uwo musozi utavumwe, hakaba n'ibintu byinshi bivuga ko iki gitero cy'abanyoro gishobora kuba kitarabaye, cyangwa niba cyarabaye igihe abanyarwanda babivuga ko aribwo cyabaga atari bwo cyabaye. Reka duhere ku gitero cy'abanyoro cya kabiri. Mibambwe Sekarongoro ari ku ngoma hano mu Bwanacyambwe ariya mu Bumbogo bwa Nkuzuzu. Abatasi be baje kumubwira ko abanyoro bagarutse bateye u Rwanda kugira ngo bihorere ko bigeze gutsindwa batsindwa na se wa Sekarongoro Mutabazi Mibambwe ari we Kigeri Mukobanya. Abatasi rero bamenyesheje Sekarongoro ko abanyoro ari ingabo nyinshi u Rwanda rutazishobora, kubera ko yari abazi ko barwana kandi yumvise n'umubare wabo. Atabaza mwene wabo wo mu Bugesera ngo amuvune amuha amaboko. Bugesera buramuhakanira, ajya mu Gisaka nabo baramuhakanira arahunga. N'inka zose zishoboka kuko abanyoro bashakaga inka, ariko nyine birumvikana ko harimo no kwihorera. Agera mu Nduga, icyo gihe yari Induga y'ababanda, yari ifitwe na Mashira. Mashira rero yari sebukwe ko yari yararongoye umukobwa we Bwiza bwa Mashira, basingizaga Bwiza bwa Mashira budashira irorwa nirongorwa. Hanyuma n'umuhungu we, umuhungu wa Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, uwo muhungu ari we Gahindiro. Mwibuke ko abami ba Gahindiro, abami ba Mibambwe bose bafite abana ba Gahindiro. Uwo muhungu we Gahindiro nawe yari yarashatse yararongoye kwa Mashira. Ni ibintu byabaye birebire, ariko tuzareba uburyo byabaye. Iki gitero rero ntikivugwaho rumwe kuko abanyoro aribo bateye iki gihugu, ntibavuga umwaka bateye, ariko bavuga ko bateye ku ngoma ya Gahindiro. Iyo urebye ingoma ya Gahindiro, baba bavuga Gahindiro wabaye umwami ni Yuhi Gahindiro, ari umuhungu wa Mibambwe Sentabyo. Yuhi Gahindiro yategetse u Rwanda mu 1700, ageza mu ntangiriro z'1800. Kuva 1700 mo hagati aho ngaho kugera mu 1800 itangira, haba ari vuba ugereranyije n'uko u Rwanda mu gitekerezo cy'u Rwanda kivuga ko aba banyoro bateye mu 1400 mu ntangiriro z'iyo myaka. Urumva ko haba harimo ikinyuranyo kirenga imyaka 300. Ariko twebwe turareba koko iki gitero cyabayeho, cyabaye ryari. Hari n'abanditsi bavuga ko kitabaye, ariko kubera ko abanyoro ubwabo hari aho bavuga ko bateye u Rwanda ku ngoma ya Gahindiro, bakaba baranyuze mu Nkore, na Nkore igomba kuba ifite ikibivugaho kuko
umwami ntiyanyura muri icyo gihugu atera handi ntibabimenye. Nkore ivuga ko hari umwami wabo witwa Ntare Kitabanyoro. Kitabanyoro amwita Kitabanyoro bivuze kwica Abanyoro. Abanyoro yishe ngo na Abanyoro bacitse ku icumu hano mu Rwanda bamaze gutsindwa. Hanyuma basubirayo intatane bamwe bagera muri Nkore, umwami wa Nkore arabica. Impamvu yabishe nuko bahanyura bwa mbere nabo bamunyaze, bamunyaze inka, bakomeza iyi Rwanda baza kunyaga inka no kwihorera. Uwe uyu Ntare Kitabanyoro yabayeho mu 1700. Urumva ko ari hafi aho, ndetse bo bavuga ko yapfuye mu gihe yatanze mu 1727. Ubwo hari ku ngoma ya Ndabarasa hano mu Rwanda, kandi tuzi ko Ndabarasa yarurasaniye cyane mu Ndorwa. Nta gitero cy'Abanyoro cyabayeho icyo gihe hano mu Rwanda. Ariko se koko iki gitero cyabaye ryari? Iki gitero rero uko Rwanda rubivuga nsanga ari byo koko ni mu 1400. Ahari Abanyoro bavuga ko ari ku ngoma ya Gahindiro bibeshye, kuko Mibambwe Sekarongoro yari ariho. Kandi kubera ko ibintu by'u Rwanda byabagamo ubwiru cyane, ko mwibuke ko tugira abami ba Kigeri, ba Mibambwe, ba Yuhi na ba Mutara. Mutara yatabaye Mutara abari Cyirima. Ariko ayo mazina hari ibintu hari amabanga abumbiyemo tuzaganiraho butaha. Ayo mabanga abarayo kujijisha amahanga kugira ngo atamenya uyu mwami niba yimye kugira ngo azakore ibi n'ibi. Amahanga ntabwo yabimenyaga, ariko habagamo amabanga. Bigaragare ko n'Abanyoro ntibabashije kumenya umwami wari we wimye Rwanda, kumenya ko ari Mibambwe Sekarongoro, cyangwa bagashobora ko bibeshyaga ko yaba yaratanze. Muri uko gutanga bakibwira ko umuhungu we Gahindiro ari we wimye abami ba Mibambwe babyara abana. Mu bana babyara barimo abana bitwa ba Gahindiro. Umwana ashobora kuba umwami cyangwa ntamube, ariko ba Mibambwe babyara abana bakagiramo ba Gahindiro. Ikindi twashingiraho kivuga ko uko iyi ntambara y'Abanyoro, iki gitero cy'Abanyoro cyabaye muri iki gihe cy'1400 mu ntangiriro z'iyo myaka, nuko uyu Kitabanyoro bavuga mu 1700 ku Bwanda barasa, tubona ko nta gitero na kimwe cyabaye icyo gihe cy'Abanyoro. Kandi n'icyo gihe Abanyoro bari barashegeshwe kera batagifite imbaraga zo gutera. Mbibutse ko mwakora subscribe kuri channel yacu Inkomane TV, umanuka gato ugakanda subscribe. Niba warakanze ntiwongere, kuko niwongera gukandura bo bivuyemo. Niba utarakanda subscribe, umanuka gato ukande kuri subscribe, nawe bigufasha guhera ko ubona ikiganiro kikijyaho tukigishyiraho. Mibambwe Sekarongoro ahunze yageze mu Bunyabungo, ariho yahungiye. Abanyoro bamusangayo arabica, abarusha amaboko. Iki gitero tuzagisobanura, ariko turashaka kugaruka ku koko iyi Gitwe yaravumwe. Abarushije amaboko bahunga intatane, nk'uko twabibonye mu gitekerezo cya Nkore, koko barahunze. Bamwe batura mu Burera. Arabavuga ko hari n'umutware wo mu Burera ukomoka kuri aba Banyoro, yitwaga Kabanda mwene Mivumbi. Ndabaramiye ya Ndongereye yari umurera. Birashoboka kuko mu Rwanda narakurikiranye sango Kabanda arimo Basindi. Birashoboka ko yaba yari uyu umwe mu Banyoro bacitse ku icumu akaguma mu Rwanda kumwe n'abandi benshi, bakamuha ubwoko bw'Abasindi, kuko tuzi ko na Rugombi turi watoraguwe na Mutara Rwogera. Ubu ngubu bamukomokaho ni Abashambo, ariko yatoraguwe ari umwana, nta bwoko yari afite, ntabwo bari bazi imiryango wakomokamo, ariko ubu ngubu ni Abashambo. Mibambwe Sekarongoro agarutse amaze gutsinda Abanyoro, yageze mu Nduga kuri uyu musozi wa Gitwe yariwo tugezeho, ngo arahavuma. Kubera ko yahageze imvura iramunyagira, aburaho yugama, aravuga ati ahantu ntihazaturwe
uko umwami yimye. Iyo wumvise ayo magambo uribaza yahavumate kandi hari mu nduga kwa mashira mu musozi wo mu gihugu kitarike kuko tiwe wahatwaraga. Ariko iyo urebye ibyakurikiyeho nyuma yaho yavuye aho ngaho ajya kwa sebukwe ariwe mashira aramugambanira aramwica. Ibi byemeza ko ari kuri uyu musozi wa Gitwe yari afite umugambi wo gufata nduga muri ubwo buryo. Ni ukuvuga ngo birashoboka rwose ko Mibambwe Sekarongoro Mutabazi yavumuye umusozi yizeye ko nduga agiye kuyifata burundu yishe mashira kandi koko yarabikoze. Ikindi cya kabiri nuko akiri mu bunyabungo nyina ariwe mugabe kazi yarishwe imfizi y'uyu Mibambwe Sekarongoro Mutabazi yishe imfizi y'umwami imfizi ye yica yuriye. Habamo imirwano ikomeye abanyarwanda baratsindwa urumva ko bari ingabo zajyanye n'umwami urugo rw'umwami abagore be abana bavandimwe biki n'abandi bari bafite inyungu ku ngoma y'umwami kuko abandi banyarwanda basigaye mu gihugu baratsindwa ndetse n'umugabe kazi arahagwa baramwica bamutwikiye mu nzu. Ndashaka kuguha ishusho y'uko Mibambwe yavuye hariya afite agahinda kenshi nubwo yaratsinze aba banyoro ariko yari yahuye n'amakuba menshi menshi cyane kugera ku musozi rero akaburaho yugama akanyagirwa birashoboka rwose ko yawuvuma. Amateka avuga ko yamaze imyaka ine ari mu mahanga abanyoro barigabije u Rwanda. Iyo myaka ine umugabe kazi arishwe nyina arishwe abibona bireba aratsinzwe mu mahanga nubwo yari yatsinze abanyoro ariko yari yahuye n'ibibazo byinshi muri iyo myaka ine bishobora gutuma umuntu w'umwami kugera ku musozi nk'uyu akawuvuma. Ikindi nuko tuzi ko abami bashobora kuvuma ahantu ndabo urugero rwa Kirima Rujugira wavumye uriya musozi wo ku Gisozi ariho abagesera bamutsinze. Kirima Rujugira yarawuvumye ko ari umusozi mubi uguyeho umwami yarawuvuma ngo uzagira amata make n'amagambo menshi sinzi ariko banza kugeza n'ubu ngubu ku Gisozi nta nka zihaba hari imbaho rwose hari imbaho nta nka zihari hano haravumwe ko nta nka nta mata hari yahagira ubwo nta nka nyine. Ariko tugaruke kuri Sekarongoro birashoboka koko aho hantu yahavuma kubera makuba yagiye ahura nayo. Ikindi kigaragaza ko hari ahantu haba haravumwe ntabwo higeze haturwa abadive aribo bahatuye bwa mbere umuzungu witwaga Eli David Delove w'umubirigi wumve nyine ko ari n'umubirigi niwe wahatuye ahashinga misiyoni iri y'abadivantiste b'umunsi wa karindwi ya Gitwe. Ariko mbere yaho ntabwo hari hatuwe kandi nawe barabimubwiye ati hari ahantu haravumwe ntukwiriye kuhaba. Ariko kubera ko ahantu heza henshi hari harafashwe n'abaprotestane abangirikani n'abaruterani ariko n'abangirikani ahenshi harafashwe na Kiliziya Gatolika. Muzi ko iyo Kiliziya yashakaga ahantu hafite amateka meza ku Rwanda nk'ikibeho kubera ko habonekeraga higeze kubonekera umugabe kazi nyirarumaga bageze mu Rwanda bakurikiraga ahantu hari amateka meza yo guterekera kw'abanyarwanda nabo akaba ariho bajya kugira ngo abanyarwanda bazajye bahisunga aribo bahasangwa. N'ahantu henshi tuzabiganiraho mu biganiro by'ubutaha. Aha hantu ntabwo hari hatuwe n'uyu wahatuye bwa mbere mu 1920 ningahe uko nguko. Ikindi umwami nta mwami wigeze ahajya tuvuge ahagenderera uretse Mutara Rudahigwa yagiyeyo muri za 50 ndaza kubabwira ariko Yuhi Musinga ntiyigeze ajyayo. Kandi amateka avuga ko ibwami bari barasabye umwe mu bayobozi ariwe Munyeri yari yaturutse mu Rwankeri akajya ajya kwigisha ibwami ibintu by'iyobokamana n'ibindi
by'ubwenge byo kumenya kwandika no gusoma yajyagayo ariko nabwo urebe Yuhi Musinga ntiyigeze akenera ko umuntu turutse hano Gitwe kuko hari derove ahubwo haza uyuvuye mu Rwankeri akaba ari ujya kwigisha Inyanza imwimana mushirarungu ibwami Musinga kuki yirinze uyu muntu urahangaha ari we derove nuko nyine yarazi ko abantu havumwe kandi Musinga yigeze gusura Rwankeri yarayeho no muri misiyoni y'Rwankeri yewe n'umuhungu we ari we Mutara Rudahigwa nawe yarayeho muri misiyoni y'Rwankeri ariko nta numwe muri bo wigeze arara hano Igitwe kandi Igitwe ariyo misiyoni nkuru niwe yishinze niwe wari mudive mukuru kurushuriya wo mu Rwankeri n'ukuvuga ngo yari umuntu ukomeye yarazi ibintu byinshi ariko ntiyigeze ahamagarwa ubwami ngo yigisha ahubwo hamagarwa uyu nguyu wundi iyi misiyoni ya Gitwe ikomeza gukerenzwa ibwami kandi ari yibegereye ari nayo nkuru y'abadivantisti iki ni ikigaragaza ko ibwami bari bayifiteho ikibazo ikindi nanone twavuga ko kigaragaza ko nkatwa abantu bareba ibintu by'amateka ahantu havumwe nubwo ariho hambere habaye misiyoni y'abadivantisti mu Rwanda abantu bahabatirijwe benshi b'abanyarwanda ntabwo bakuze ngo bakomere mu idini ugereranyije wenda barakomeye ariko ugereranyije n'ari ya Rwankeri ariyo yaje nyuma kandi ari ntoya kuriyi abantu baho barakomeye barakomeye n'ubu n'abayobozi bakomeye mu itorero ry'abadivantisti n'ibintu byahangaha Gitwe byakomeje kugenda bihura n'amakuba menshi bigaragaza ko harimo ikibazo reka mbaho urugero urusengero rwabo rukuru nibo bwabo barwisenyeye kandi mu Rwankeri ho rurahari rusengwa mu bantu bamwe barushenye ntabwo ndi bavuge amazina ariko ndavuga imiryango yabo kugira ngo nagaragaze icyo bishatse kuvuga nko ku bantu baza amateka abantu barushenye harimo umuntu w'umukono umukono wo mu muryango w'abakorimba abakono rero tubaziho ko ari abantu ndetse harimo n'abanyiginya ariko nabwira ko ari abantu bumvira cyane ibwami bumvira cyane umwami isa naho uyu muntu yumvira icyo Mibambwe Sekarongoro yavuze kuri uyu musozi urusengero rurasenywa ntirwigeze runasimbuzwa urundi ngo huba ku rundi abantu bakomeje kugira ibibazo byinshi kaminuza irafungwa iyo mvuga ibi bintu njye sinshaka kuvuga ngo ntibujuje ibisabwa cyangwa barabyujuje ya genda umuntu uvuga amateka kaminuza irafungwa yaho nubwo hari n'izindi zagiye zifungwa ariko hari n'umuntu umwe ukomoka hariya mu Ngororero nawe sinza kumuvuga ariko ni umuntu ukomeye muri iki gihugu Ngororero buriya ni ahantu hari abantu bavugisha ukuri cyane yaravuze ati se koko kaminuza ifite ibisabwa byose kuki ifungwa kaminuza irafungwa mu bibazo by'ibitaro ejo bundi umuyobozi afite niyo kaminuza yarafunzwe kubera ibyaha bya genocide nubwo hari n'abandi benshi nkawe bagiye bafungwa ariko iyo urebye uretse igihe kimwe muri za 50 ubwo umwami Mutara Rudahigwa yahagendereye icyo gihe hari hagishyushye cyane Mutara Rudahigwa arahasura arahagenderera navuganye n'umuntu umwe witwa Gasasira ambwira ko ise ari we Gasasira Rutagengwa Jerome umugabo w'Umusinga ari umwe mu bantu bari barangije amasomo hari urumva ko icyo gihe hari hashyushye cyane yari heza na Mutara Rudahigwa arashima ngo yahavugiye aya magambo mbaye umukene ntabwo umudive nguko yarebye uburyo abantu bakeye baho kandi ari abantu baciye bugufi
ariko akabona uburyo bakeye n'uburyo bambaye n'uburyo bagendera kuri gahunda, ndumva ayo ariyo magambo meza inkuru nziza iturutse Gitwe yabonwe. Naho ukurikije ibindi byagiye biba usanga Gitwe yakomeje kugenda igira ibibazo. Rero nk'abantu basesengura amateka dusanga koko uyu musozi wavumwe. Nkuko twatangiye tubabwira, mugiye mukora subscribe kuri iyi channel yacu, n'ubutaha tuzagenda tubagezaho ibiganiro byinshi by'amateka yacu y'u Rwanda. Mugize neza. Jye nitwa Kerirwa Mapera.